Cyumweru gusa, cyane cyane wowe usa neza, umukoboyi ngo ni kandi nawe baracyakirana, kuyoborwa na tata w'umusaza. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yaza ku mutima. Rayon, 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 horana Imana, ubutwari n'intsinzi. Oh, Rayon, Rayon, Rayon. Yes, twongeye kubashimira mwese mukomeza gukurikira The Drum Africa TV. Kuri ubu ngubu nta yindi nkuru igezweho, ni iyeguzwa rya Munyakazi Sadate. Ariko kuri ubu ngubu tugiye kubanza tuganire n'umwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport ukunzwe cyane muri iki gihugu, ukunda iyo kipe. Rwarutabura, turakubona hano, ni iki cyakuzanye? Ibyishimo cyane n'umunezero. Bundi bajya baca amagambo mu Kinyarwanda ngo imbogamizi ntiziva mu nkono. Umunsi zavuye mu nkono ku izina ry'Imana. Imana ishimwe horaho. Rwarutabura, ugeze aha ngaha usa nkaho ukerereweho gatoya. Inkuru wayakiriye ryari, wumvise ko Sadate ibyo bishobora kuba byarangiye muri Rayon Sport? Uyu munsi napfana n'ibyishimo. Kubera? Abantu ibyishimo kabisa. Batuzamenye sabi gatunga, none gatunga yagiye kabisa. Ndashimira Abanyarwanda bose, ndashimira n'umuyobozi w'igihugu kuko babonye ubushishozi. Twari twafite agahinda, twari twarababaye, twarashoboye bya hatari. Ni iki Sadate umushimira? Nta na kimwe umushimira ku byo yakoze? Ndamushima se yankora iki? Abakinnyi banjye bose bamaze bajyana muri Mukesa, namushimira kuki? Uzamushima wiki ufite nakumariye? Ni akantu na kamwe, ni akantu na kamwe? Reka, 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 reka. Naho nacaga hose mfite agahinda kajya kuzasabwa. Umugore wanjye ntiyakiva mu nzu, umugore wanjye ntiyakiva mu nzu kubera kurwana n'ikipe y'urukundo. Kuri ubu ni iki wifuza noneho? Ubu nifuza ngewe, ebana, ikipe yanjye baze bayubake, dushwanyaguze, ahubwo n'umwanya wacu bawuze, twongere dusohoke. Umusohoke? Waraye dusohoke kabisa. Ubu ngubu noneho wabishyigikiye? Ubu nabishyigikiye ku izina ry'Imana. Kubera iki ubushize utabishyigikiye kandi n'ubundi yari kuzasohokana za nyigagubana, izo kuzasohokana bana yaguze afata abakinnyi, atuzana inyigagubana, Rayon Sports irarira. Ariko Rwarutabura, bivugwa yuko mwateranye Sadate, abafana mwese. Umuntu yagiye ku rugamba, umuntu ajya ku rugamba atitwaje intwaro se bamutanye gute se? Ni ukuvuga ngo yarinaniwe? Yarinaniwe nyine, ahubwo we yaraje atuzanamo imyigane, atuzanamo ibintu byose, turaryana, ahubwo akajya duteza abantu, aduteza n'abanyamakuru byose. Ubu muraza guserebura ko turi mu bihe bya corona? Eba, uriya umunsi umugore wanjye ndamugura agafata kabisa. Nawe yamaze iminsi asenga atava no mu nzu. Eba, n'umunsi ni ugushwanya gusa. Nuko ari no kubona yabizanye. Ubutumwa kuri perezida w'igihugu cy'u Rwanda, kuko bigaragara yuko niwe mu ijambo rimwe, interuro nke yakoresheje, avuga ati minisitiri ikibazo niwe yagishyize mu biganza bye. Umva. Kuri ubu ngubu bikaba bikemutse. Niyo mpamvu tumukunda, tuzamutora 100%, kuko ni umubyeyi w'igihugu. Nakubwira ngo ibintu bikundwa cyane, ishyaka ni FPR, kizani Gatolika. Cyipire, umuyobozi wacu ni Paul Kagame. Murakoze cyane. Nta kindi kintu wakurenza? Kinarenza, Imana, Imana imuhe umugisha, umwongere gusa, azabyare koga nawe ngo yebana. Nuko Imana yamuhaye umwuzukuru, izongeye muhe umwuzukuru w'umuhungu. Nibyo twamushimira, nibyo twamwifuza ku Mana gusa, nta kindi. Mushimiye cyane, Rwanda. Imana ibahe umugisha kabisa. Umufana w'ikipe ya Rayon Sport, bwana, bakwita de? Nk'uko bisanzwe nitwa Boringo Sankara, nkaba ndi igikaka, igikanu cy'imfizi, intare zibona zikanga ibikona bigatura imishwaro. Nkaba mpagaze hano najya ntegereje imyanzuro n'inkuru nziza ziri buturuka hano muri stade nziza cyane umukuru w'igihugu yatwubakiye. Biravugwa ko Sadate yamaze kweguzwa mu ikipe ya Rayon Sport. Wari uri ku ruhande rwa Sadate? Yewe, murabizi neza ko burya ngo iyo udakunda umuntu, rimwe na rimwe bavuga ko ngo uba uri mu ruhande rumurwanya, bakakwita umunyeshyamba. Njye sinzi n'ishyamba, nzi ko ishyamba ari ryo batemamo ibiti, ari rya shyamba abantu bahingamo ibirayi. Ariko gusa njyewe sinigeze mba mu ruhande rwa Sadate, arabizi, sinigeze nanamukunda akiza muri Rayon Sport. Gusa njyewe kweguzwa kwa Sadate nta gihombo naba mfitemo, kuko byari bikwiriye kugira ngo ave kuri Rayon Sport, igihe cyakize kugira ngo agende. Wakwifatanya na bariya tukajya nkumva ku gacinya no gudiya. Iyo Mana dusenga irakomeye, iyo Mana dusenga irakomeye, Imana ijya guseruka, Imana yumva amasengesho n'amarira, iyo Mana dusenga irakomeye. Mana uri Mana, Mana uri Mana, Mana uri Mana, tuzayirwanirira. Ku mugoroba cyangwa se ijoro ryose, na Rayon ni iyacu, tuzayirwanira. Abavunyi badufashe, Tuzayirwanira. Tuzayirwanira, tuzayirwanira, haba ku mugoroba cyangwa se ijoro ryose, Na Rayon ni iyacu, tuzayirwanira. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yaza ku mutima. Rayon, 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 horana Imana, utwara intsinzi. Oh, Rayon, Rayon, Rayon. Urishimye se byibura? Oh, I am very happy. Umva. Yes, when I am very happy, I Ubu must se utagize ibyishimo wazakigira he? Utagize ibyishimo. Ubundi reka nkubwize ukuri, utagize ibyishimo uyu munsi uri Umunyarwanda aho uri hose, nta n'ikindi gihe wazishimira bakamwica. Nta kintu na kimwe ushimira Yewe ndanezerwa ushimira cyane. Sadate byibura yaba yarabageze. Akaze, reka nkubwire, garafure igikombe, ubuyobozi bwiza. Ubu se mushimire gucamo ibice Abanyarwanda tukajya duhora duhanganye? Ubu se mushimire ku bakinnyi beza yatuguriye? Mushimire se kutubeshya sitade? Mushimire se ibyo? Birababaje cyane. Ariko nkunda match bivugwa yuko mwateranye Sadate namwe abafana. Bamutereranye. Bamutereranye se? Afasha abantu bose arabirukanye, ngo agize ati sha byihorere. Ahubwo Imana akorera niwe uyizi. Urakoze.